Twagiye. Mwaramutse kandi mwiriwe. Uyu munsi ni tariki ya 9 ukwezi kwa Gicurasi, umwaka wa 2022, mu karere ka Rutsiro. Turagira ngo rero tunyarukire mu murenge wa Boneza, mu kagari ka Bushaka. Ni ku kirwa cya Bugarura, ni ku kirwa kibereye ijisho, ni ku kirwa cyiza cyane. Turagira ngo rero kuri uyu munsi tariki ya 9, nk'uko nabibabwiye, tubatambagize, tubageze ku bikorwa byiza byahabereye, cyane cyane ibikorwa byari byitabiriwe n'umushyitsi mukuru, Nyakubahwa Samuel Nsengiyumva, umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Bo tudatinze rero, reka twihute tuhagere, turebe ibikorwa byahabereye n'impamvu yari yateranije abashyitsi n'icyateye ibyishimo abaturage bahatuye. Murakoze cyane kubwo ibikorwa bashyikirijwe ku bufatanye n'inzego zitandukanye, polisi, akarere, LODA ndetse n'abaturage ku giti cyabo ko bagize uruhare. Mu byo bashyikirijwe hakaba harimo amato abiri azajya abafasha mu kwibara mu bwigunge, bambukiranya ikiyaga cya Kivu, bajya hakurya, bajya no hakuno. Kandi abaturage batishoboye bahabwa inzu. Inzu bahawe ikaba ifite agaciro ka miliyoni 12 imwe imwe. Akaba ari ibintu byashimisha abaturage cyane cyane watanze n'ubuhamya bw'ukuntu yabashije kwakira iki gikorwa. Nabayeho ndi imfubyi, kandi ababyeyi banjye nabo basigiye abana ndera, abana batatu. Bamboneye rero ko nanjye nk'iyi icyo gikorwa, niko kunshyira mu bagenerwabikorwa kubakirwa inzu, kuko nimbayeho mu buzima bubi kandi mfite n'abana ndera. Inzu ndayibonye, ndishimye cyane, kuko nabaga ahantu habi, ntange kode, nabwo nkaba mu nzu idatunganyije. Nacaga inshuro rero, nakoreye icyo gihumbi nkabanza nkazigama 500 kugira ngo ntange ikode y'abandi, nanjye mbone icyo kurya. Ariko ubu ngubu mbonye inzu, nanjye ndi kumva nakwiteza imbere mu buzima nanjye nshigaje, nanjye nkarera n'abo bana basigaye. Umunyamabanga wa Leta uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ni Bwana Samuel Nsengiyumva. Yari ari kumwe n'umuyobozi w'akarere ka Rutsiro, Madamu Meya Triphose. Yari ari kumwe n'uhagarariye urwego rwa polisi, Afande CP Brice Munyambo, ndetse kandi hari n'izindi nzego zitandukanye. Ubwo rero tukaba tugira ngo uyu munsi mwirebere ko abaturage bakiriye iki gikorwa ndetse n'ibyishimo byabaranze, bakaba byabateye umuneza ndetse no kuvuga imyato Leta y'u Rwanda n'imiyoborere myiza, cyane cyane irangajwe imbere na Nyakubahwa Paul Kagame. Murakoze cyane. Nitwa Mukamugema Davarose, akagari ka Bushaka, umudugudu wa Bugarura. Ntabwo umukene, sinabonaga aho ndyama, navaga guca inshuro ngatekereza ngo sindi businzire, inzu iri bungweho. Ariko kugeza ku iyi saha niyo naburara, ariko ngasinzira nta kibazo. Umva, ntacyo nabona nabaho uretse umutima wanjye. Kagame aragaha ku ngoma rwose. Kagame aragaha ku ngoma rwose. Kagame aragaha ku ngoma rwose.